nyine nabwiye nasigira imbira n'undi nsigira arambira ati noneho uzaze ejo kuwa kabiri twi icyo kibazo cyawe tukijyemo tumara kukijyamo ikinanirano igira hano kwanagiye kumuha icyemezo kumuha ati mu cyemezo shobora nigire ku wundi mudugudu ikona umudugudu wa hano wundi kubona arimo intambara y'imigendere ati ntibishoboka sinamushumba akimara kumva watanze ubutumwa kuri YouTube ati byaramubabaje ngo nanjye birambabaza mbese wari kujya gutanga ubutumwa kuri YouTube ngo ninde wabigutegetse ngo bisaba ibyemezo ngo kugira ngo uvugire kuri YouTube ngo abantu bose ngo bumve ubwo butumwa none se si Imana yari yabugutegetse yabuguhaye ibyo rero niba ari kubyemera ngo banabake icyemezo uburetse nyine si wacyatse bakakikwima imyaka ibiri wacyatse imyaka ibiri barakikwima baciye inyuma na n'iki gihe bakikwima bavuga ngo impamvu bakikwimye ni iyihe bavuga ko njyewe ngo simpanika ku rusengero ngo abantu ngo bakaza ngo iwanjye ku mugoroba ngo tugasenga ngo ninde ngo mbese kuri iki ngo abantu ngo baza n'umugoroba ngo simbajyane ku rusengero niba se umuntu yaba yaje yafashwe n'amadayimoni ndamufata mu byane ku rusengero ibyo bibaho ujya ujya gusenga nyine hari abantu bazanye iwanjye nka n'umugoroba nakubwiye n'umugoroba hari igihe njya nko guhinga nk'ubu ngubu ku wa mbere ukabona nk'umuntu ahise aza akambwira ati sengera narangiza kumusengera nkabona undi araje none se kugira nihingire bikaba intambara nyine ngo nene abo bantu ngo haza umwe ngo haza babiri ngo abo bantu ngo njye mbajyana ku rusengero umuntu yaba aturutse i Rubavu ndamubwira ngo najye ku rusengero ku mudugudu ngo tujyeyo ibyo bintu bibaho uburetse gato none se ku rusengero iyo hari amateraniro ntujyayo njyayo ntako njya siba none se ko avuga ngo ntabwo uboneka mu rusengero kandi utajya usiba sinjya siba na rimwe noneho ikindi niba umusaba icyangombwa cyo kuvuga ubutumwa Imana yaguhaye akakikwima ejo yambwiye ko ngo nacyo arama nacyo none wabona abantu kubera bakwizeye bazi n'ibyo ukora yuko ari ukuri bagusanga aho uri ngo basengere ukabajyana ha hantu batemera ibyo ukora n'ibyo uvuga n'iryo kosa ngiye sinanarikora none se nafata umuntu uturutse wenda tuvuge igisenyi ngo ndamuha urutura ngo tuzamuke tujye ngo ku mudugudu none ku wa mbere bishoboka ubwo se uba ufite urufunguzo na n'urufunguzo ndi mudiya ntabwo ndi diyakoni na n'urufunguzo mbafite uzamusaba urufunguzo nibajya bazo bajyaneyo urebe yuko abyemera ntago yabyemera nyine se ukumva yabikwemerera none ubwo ngo ejo ngo bizagenda ute se ejo gahunda ifite gahunda ifite niyo kumpa icyemezo nkajya ahandi bakinyuma umudugudu adeperi yabo nkayivamo nkahita nicara mu rugo niwo mwanzuro yamaye nka data aho ndi gutanga ubutumwa kuri YouTube byarabababaje wamubwiye yuko se byarabababaje cyane ejo nagezeho namubwira ati nene umpa icyemezo cyo kujya kuvuga ubutumwa cyangwa mu icyemezo cyo kwigira ku wundi mudugudu ati ngiye icyemezo nakubwiye ko nta cyemezo nzaguha ati kugira ugende uvuga ubutumwa kuri YouTube wahawe nandi uburenganzira icyemezo cyo kuvuga kuri YouTube uragenda ukacyaka mushumba akagisinya amara kugisinyaho kikajya ku mushumba ku rwego rw'igihugu ku mushumba w'urwego rw'igihugu akagisinyaho akaguha uburenganzira bwo kubona ugashyira ibintu kuri YouTube ibyo Imana yakubwiye
ntabwo gituruka ku mudugudu wawe utaruka ukajya kwa mushombo udahereye mu mudugudu niho gituruka none se niba waracyatse mudugudu akakikwima kose imyaka ibiri none se wehe ubundi yujya kubaza mushomba impamvu bakwima icyangombwa cyangwa ukamubaza we niba yakiguha na mushumba nawe nagezeyo avuga ngo iki arambwira ngo iba umudugudu sengeraho iba batamaye akemeza arasinyaho ngo nibishoboka nibireyo ibyo mushumba ariko yakubwiye byari byo ni gutyo yambwiye none se niba noneho bataguha ibyemezo ushaka kandi ubikwiriye sibyo bibaye ngombwa yuko uva mu idini ryabo wajya uvuga icyo Imana yagutegetse ari uko baguhaye uburenganzira njyewe ejo yinjyayo nabona DPR biranze ADPR irananiye irananiye burundu nabona irananiye nzahita nicare mu rugo ubundi sengere mu rugo nta kindi nakora ubona nta handi wasengera ahantu hose ubona mu madini ahantu hose ni intambara ubwo rero intambara byaruta ukajya usengera mu rugo niko bimeze mu gihe uri kubona utari gushobokana n'amadini kuko amadini menshi hafi ya yose yarahindutse ubwo rero njyewe ikintu ntakwemerera cyakora kutambutsaho ni ikintu kirimo politiki cyangwa kivuga nabi leta urumva icyo cyo ni kibi sinakwemera kukivuga kuri cano yanjye urumva noneho n'ibindi bisebya umuntu runaka ku giti cye sinakwemerera ko bitambutsaho ariko ibyo kuvuga ubutumwa Imana yaguhaye byo rwose sinabyanga niyo mpamvu buriya iyo nguhaye umwanya ukabuvuga nanjye ndamanza nkumva ubwo ari bwo iyo mbonye bubangamye mbonye bufite burimo politiki cyangwa ibyo byose nakubwiye n'ibindi ntavuze bibangamye ntago nabushyira kuri cano bwarangiriraho ubuvugiye ntago nakwegera mbushyira kuri cano ariko mu gihe nta kibazo buba bufite mba ngomba kubushyiraho rwose ubundi nicyo ADPR yarababaye ubwo butumwa natanze zarababaye none se ubundi simba ngo narabunyujijeho ngo simba narabutanze mba rwose yubabaza atese arimwe n'Imana nari kubaha nde nkarekane nabyo nari numubwiye warabimubwiye avuga ngo iki ngo ngewe ngo nagombaga gutegereza ngo kugeza igihe ngo icyemezo ngo bazakimera ngo sinagombaga kugenda ngo nkabivuga ku yitubu ngo avuga ubutumwa ku yitubu sinumvise se uvugamo muri buriya butumwa yuko Imana yagusabye kubwihutisha none se niba barakwimye icyangombwa wari gutegereza bukadindira ibyo Imana yabikubwiriye bikaba biri gutambuka biri gupfa kubera iki bo batahise bakiguha umva ADPR ifite intambara wa muntu we ADPR harimo intambara itoroshye none ubwo ejo se barakubwiye ngo ikibazo muzajyamo nicyo ni ikimeze ute ngo ni ukwiga ku kibazo nyine kuri icyo kibazo cy'icyemezo nyine umuntu umusigire akambwira ati tumenye ko mushumba muza pasitera kikwimye tubimenye niba guhaye ikindi cyo kwigira ahandi nabyo tubimenye niko musigire yakugira inama ni gutyo yambwiye none se cya gihe umushumba avuga ngo ntukagaruke ku rusengero ngo arakwirukanye
nyuma bakavuga ngo barakora inama ngo ikwigaho iyo nama bakoze ibyavuyemo ntago babikubwiye ntago bigeze banamvugaho ahubwo bavuze ku byabo noneho yari ari kukubeshya yuko iyo nama iraba yari kumbeshya kandi bifitiye inama yabo nyirizina arabeshya ngo ni inama yo kukwigaho urumvaho nawe daho rero yakoze icyaha n'ibi byo vuza aribyo yakoze icyaha cyo kubeshya yakoze icyaha nyine yambeshye yambwiza ukuri yambwira ati niyo mpamvu yashubije yambwira ati tugiye gukora inama kandi koko abapasiteri n'abarimu icyo gihe bari bari kuri paruwase nabonye bari bateranye n'ejo bundi bafite indi nama nanone ariko umuntu uzayikoresha nuza uturutse igisenyi uyu kuri ya deteri mu burengerazuru ngo niwe uzayikoresha abandi adeteri ifite intambara none se abantu twasenganye niva za Nyabihu bose bigiye mu yandi madini bitewe na deteri none se ubundi bagushinja ko ikosa ufite ari irihe mbega ikintu kuva nafata ubutumwa buno n'ubutumwa buno bari kushinja ngo simba narabutanze kuyitubwa harimo ubugambanyi se harimo ni igiki kirimo muri ubwo butumwa kibi kibabangamiye hari abo wavuze ubundi ni igiki cyababangamiye kirimo sinzi rwose ni icyo kintu cyababaje ni icyo pasiteri cyamubabaje ni icyo cyonyine mana ishimwe ubwo cya gihe ibyo kukubwira ngo araguca mu rusengero atabikomeje da kandi n'ejo yabimbwiye n'ejo yakubwiye ngo araguca mu rusengero se ejo bundi bazakora ifunguro ryera ngo azabwira abantu ntibaciye mu rusengero ngo natakibarizwa mu idini ryabo none se ubundi ejo niko yabibwiye hari umupasiteri wemerewe guca umukirisitu mu itorero wenda icyo banga kwari icyo bagucaho kwari kwigaburo ariko kujya gusenga kwinjira mu rusengero arahakwirukana urusengero n'urwe ku giti cye cyangwa ni inzu y'imana ni inzu y'imana ejo bundi ngo azabivuga avuga ati uriya muntu tumuhagaritse mu itorero nazongeye kugira icyo avuga turamuhagaritse n'abajya gusengera iyo bajya gusengesha iwe mu rugo nabo turabiyamye ejo yabimbwiye n'aho intambara ziri ko numva bitoroshye naho ngaho intambara ziri niko yanyibwiriye namubwiye ati none se iba ari ukuca cyangwa mukahamagarika sindi umuririmbyi sindi diyakoni buriya muzamagarika mvuge mumagarike iki nakoze iki narasambanye kuki mudahagarika abasambanye ibirigo bari kuririmba imana ibabonamo mwihene ahubwo no kuguhagarika bakwirukana mu rusengero uzi ko mu rusengero n'abasinzi n'abicanyi n'abasambanyi uzi ko bemerewe kwinjira mu rusengero kuko bashobora kwinjira bakihana cyangwa se bakagomeza bakajya babwirizwa pakabihanye ariko bakwihana batakwihana ntago bemerewe kwirukanwa mu rusengero rwose abasinzi bo babona aho bagenda baza ariko adeperi nayihaze pe none se ubwo abandi banuza bo ku midugudu bose niko bameze ku midugudu yose nabo niko bameze cyangwa n'uwo mudugudu gusa manza ari umudugudu ndiho da none se abandi baka ibyemezo bakabibaha ariko umudugudu wacu ntiwajya kwaka icyemezo bakiguhe ariko ntiwigeze kumbwira ngo ubutumwa watanze
abantu musengana cyangwa se abandi bakirisitu bo ku rwo rusengero bakwima icyemezo baba bavuga tubu butumwa buziye igihe ni eh barambwira ati komerezaho komereza Imana ikomeze kwambukiza imbaraga ikwereke n'ibindi byinshi kwereke ibyo ku rusengero iwacu umba mu mwanya wanjye harimo intambara ku mudugudu usengaho ari abahanuzi baho bahakorera mbona ntabwo turi kuvuga rumwe ububona abahanuzi se rumva kubera iki bo mutari kuvuga rumwe uri kubona baba bari kuvuga iby'Imana itabatumye uri kubona bari guhanura begamiye kuri pasite ko mu pasiteri wo mudugudu cyangwa bishingikirije kuri we ububona harimo biba bimeze ute nyine iyo baje navuga durangira yari igihe mbandi ku mudugudu Imana ikanyereka ijambo ry'Imana ryonyine simvuge ya jambo ry'Imana bamara barisoma bakumvarira batsinze yamara kubatsinda ati iki kintu ati Imana yamwambitse imbaraga aho uyu muntu agiye kuzamutora ibamara kumutobora usanga abaye umuyobozi twebwe duhirime ko bagiye kumuzamutora kunura nanone bo bahirime nanone twebwe bamara duhirime kandi tumara guhirime uyu nguni azagumana ijambo kuri Imana kandi murivuga ati igiye kumuha ubuyobozi ku rusengero igiye kumuha ubuyobozi tutabikoreye imbere y'igihe rero tumuhirike none se Imana ivuga ko igiye kuguha ubuyobozi ibi irabivuga none se ubuhe buyobozi harijya cyageze nino abadiyakoni bakoresha inama baravuga ati nino kuri umudugudu nawe ushingwa amashengesho hari turatora andi rero bafata impapuro bakoresha impapuro rero umudiyakoni wese uzi izina ryanjye yandikagaho ibyo byose babikoze njye nadahari umudiyakoni wese uzi izina ryawe yandikaga wowe ko ari weho wayobora amasengesho bamaze kubona amazina yanjye pasiteri amaze kubona ari amazina yanjye z'amapuro zirahishwe z'amapuro barazihisha baravuga se wabwiwe n'iki ko bazihishe nyine bagiye kuzisoma muri rusange nino pasiteri aravuga ngo neneho izi mpapuro tuzazisoma twakoze indi nama nino abadiyakoni bashaka kubisakuzaho kwa nyine ugutegeka banagutegeka narabyihorera none se wabwiwe n'iki yuko bari bagutoye neneho za mpapuro hari umuntu bagiye kuzisoma bamaze kujya kuzisoma amazina gazaringi amazina kagaya gazaringi hari uwabigutangarije ko amazina yari wowe wazisomyeho nyine ari kumwe na pasiteri ari kumwe n'undi n'uwo muhanuzi w'umugabo ati uyo muntu amazina gazaringi nino abanyamashingisho abadiyakoni bari bazi ko ari njye ugiye kuyobora iki icyumba cy'amashengesho ku rusengero babona ibishoboka umwe ari wese yajya twajya duhura ati none icyumba twagutoye kureze tuhaza kuyobora icyumba cy'amashengesho tukabona uriya mugano we uri kuza bimeze gutya wati njye ntabwo mbizi ariko ndi gusenga amashengesho y'iminsi ibiri mu kwezi kwa kane ndi mu ruhengeri Imana arambwiye ati baragutoye impapuro bakoresheje barazishwanyaguye ibigwaho bizaturuka birangirira aho nyine intambara zivuka gutyo ziravuka ziratutumba kugeza na n'iki gihe niyo mpamvu ADPR nahise numva nyanze n'inzoka yanjye yayanze ni ukwihangana muvandimwe yayanze inama njye nakugira niba nta cyangombwa baguha cyo kuvuga ubutumwa kandi akaba ari nta cyangombwa baguha cyo ku wundi mudugudu
irinda ibintu byo guhangana ahubwo weho iturize ujye ujya gusenga bisanzwe kandi no gusenga Imana ntukabireke niba abanze yuko usengera mu rusengero urumva sengera iwawe mu rugo cyangwa urebe ahandi wasengera kuko n'ijambo ry'Imana riravuga ngo niba barenganyiriza mu mudugudu umwe muzahongere mu wundi mudugudu urumva ibyo rero rwose wehirinda ibintu byo guhangana kuko si byiza nta n'icyo byabagezaho mwembi ahubwo weho ushake icyatuma ubona uko wisengera mu mahoro ikintu mbwiye nicyo kandi nige guha ubutumwa ujye ubutanga nge sinzigera nkubuza kuko nta byangombwa mba nkeneye byaturutse mu madini runaka kuko ntago ndi umukozi w'idini runaka ahubwo ngiye nikorera ku giti cyanjye ariko nkorera Imana yayandakaje mu mwanya wanjye yayandakaje cyane kugira ngira uburakari kandi na burakari njya ngira mu buzima ariko kugira umuntu akubwira ngo reka mucecekeje kwihangana bitera kunesha urumva kwihangana bitera kunesha kandi no kwicisha bugufi ukiyoroshya Imana irabigukundira rwose ibintu byo kwirinda ibibazo byo guhangana nicyo cya mbere ahubwo ujye uharanira amahoro nubona aho uri guteganya utahaboneye amahoro witurize uyashakira ahandi cyangwa wishyire mu mutuzo weho ukore umurimo Imana igusaba gusa cyangwa si gushakaho ahasigaye witurize ibindi Imana nayo izikorera ibyayo kandi utabigizemo imbaraga cyangwa uruhare cyangwa ari nta bundi bubasha ukoresheje ngo wirwanirire ahubwo Imana izakurwanirira weho utabigizemo uruhare abandi kintu mbwiye cyo nicyo abandi nani ko watinda ikintu cyitwa amadini na gihaze ngiye kujya ngiye gusengera mu rugo ngiye njya mu ishyamba senga Imana imishuriye byinshi cyane aho ubundi ikintu cyitwa teteri na gihaze na gihaze cyane n'indoka yanjye ndi kubona umuntu witwa umupasiteri cyangwa umwarimu numva we ameze nka umupasiteri ubundi ntago wabafata nka we kuko none si Imana iguha ubutumwa bwo iguhaye ubutumwa sivuga ati hari abantu bameze gutya bameze neza hari n'abantu batameze neza abo bameze neza rero ujye umenya ko baba bahari n'abameze nabi baba bahari kandi abameze neza ntago baba basobanuye ko bose bameze neza kandi abameze nabi ntibaba basobanuye ko abantu bose bameze nabi ahubwo buri wese abafite uko ateye ku giti cye cyangwa se abafite ibyaha bye ku giti cye cyangwa amakosa ye ku giti cye ntago rero aye yahorwa yundi ntago ayundi yahorwa ayuwo nguwo uyafite ariko mu mwanya wanjye rero wari uzi umuntu uri mu kabari udasenga ariwe ufite amahoro umuntu uri mu kabari n'ubundi se sinagiye mbona ubutumwa bwagiye buza nabonye ubutumwa buvuga ko satani agiye kubanza akajanjagura imbaraga z'abera kugira ngo abone uko abandi boroheje ibashyira ku murongo ndetse n'abo bera yamaze kubajanjagurira imbaraga zabo yego aho rero hakwiye urugamba kandi Imana niyo izarurwana wowe umwana w'umuntu ntabwo warwishoborera kuko satani afite imbaraga nyinshi cyane pe ariko hejuru y'imbaraga za satani hari imbaraga z'Imana ngo pe ikintu uvuze cyo nicyo hakurikiyeho iby'inama yanzuriye Jean Claude Hategekimana. Aramutse Jean Claude.
Yego yego. Ubu tu ubu inama y'abadiyakoni imaze kunkora inama y'abadiyakoni irarangiye ubu natashye. Bigenze gute? Inama y'abadiyakoni isanze ko ibagomba kumagarika. Mu rusengero se cyangwa hehe? Basanze ko ibagomba kumagarika. Hari ubutumwa ngo natanze ngo nakoromekeje abapasiteri ngo wabagize ute ngo warabakomerekeje ikindi ibintu sinjyewe muhanuzi njyenyine uhari ikindi singisengera abantu mu rugo iwanjye nibyo nzira nganye wese ngo njye mujyana ku rusengero nibyo bivugiwemo basanze igihe natari kubyumva igihe njyewe byanze basanze ko ari uku kumagarika cyangwa bakaca noneho bari kukubwira nk'ibintu bakubwiye ngo nubyemera ntago baraguhagarika ni nk'ibiki bambwiye ko niba abantu baje bangana iwanjye mu rugo nibazamure bajyane ku rusengero basengere ku rusengero ngo bamara kubasengera ngo bamara gukira ngo bakazana amatekero iwanjye ngo baje gushima Imana ngo ibyo bintu ngo baza gushima Imana ngo by'amatekero bigomba kuza bikajya ku rusengero ngo njyewe simbije ngo njyewe ntabwo ngomba kubijya ngo ntabwo bingenewe none igihe natari kubyemera basanze ko inama ivuyemo ari ukumagarika cyangwa bakaca mu itorero rya ADEPR burundu ku mudugudu wabo ntibongere kuhagaragara ku mudugudu wabo uwanduye umwanzuro pasiteri umugore wa kaziye n'undi mugabo n'undi mugabo w'umwarimu bahagaritse ariko akakorana na pasiteri akari mu nkweto ya pasiteri akaba ari mu nkweto ya pasiteri bisa nkaho bajya mu mujyi umwe baramuhagaritse kandi se akaba akihakora uwo mwarimu yari afite umudugudu ayoboye uwo mudugudu bawusizeho undi ahita yihuza na pasiteri amaze kwihuza na pasiteri ahita aza ku mudugudu wacu pasiteri adahari uwo mwarimu abahari reka ni gutyo ikibazo cyepfuwe njye barambwiye ati ubu utayemera ibyo tukubwira muri uku kwezi turabivugira muri rusange icyo guhagaritse ibyo tukubwira ubutari kubyemera ubundi se inama ibaye nonaha muri iki gitondo se uyu munsi se turi kuwa kabiri se ibaye nonaha se nonaha ntibibaye inama y'abadi yakore amaye nka hagiye uyu munsi se ho wari wavuze ngo iraba nonaha kuba twagiye muri nibature irarangira arabwira abadiyakoni ko hari inama yitunguranye hari umuntu tugiye kwigaho anyaka ibyemezo none nimuze tukigeho abadiyakoni bamwe bari kurumira bibakima ariko abandi twaba ari mu nkweto ya pasiteri
babyanze ni umwanzuro bahise bafata babwiye ko bafata umwanzuro bumva ibyo barumva mu mitwe yabo ari byo bakora none ubwo weho ufashe uwuhe mwanzuro mwanzuro ufashe kuri njyewe mwanzuro ufashe ni ukujya asengera mu rugo ubundi nkatuza iby'amatorero byo bimvuyemo by'amatorero bimvuyemo burundu ubu dukora iki by'amatorero bimvuyemo ngo natanze ubutumwa bw'ejo bundi ngo abapasiteri ngo bwarabakoromekeje cyane ngo cyane ngo simba narabuvuze ngo kandi ngo kubuvuga mba naragiye kubihereka uburenganzira none se ko babikwimye mbabwiye ko kuva 2022 mbaga ibyemezo kugeza na n'iki gihe babinyima bambwiye ko niwo mwanzuro dufashe niwumvura kubyemera ukajyuzana ukajyuzana uwo muntu cyangwa abantu babiri ukabazana ku rusengero ukababwira ko bazaba gusanga ku rusengero abikwemerera bazajya baguha ibyemezo ati icyo uzaba ushaka cyose tuzakiguha none se weho hari icyo bigutwaye ibyo njye nta n'ikintu bintwaje nyine kuba wabajyana kubajyana ku rusengero se buri mbogamizi irimo ntabwo urafata umuntu waturutse mu Ruhengeri kandi yagendereye kuza iwawe urangize umubwire ngo ubwire tujye ku rusengero na n'umuntu wanabyemeza kandi yaturutse ahantu kure adasengera atari uwaho hantu ngo arasengera aho hantu ahubwo uba wabuzanye ari weho aba yaje aje kureba ari njyewe yaje kureba harimo akabazo ku mugani rukumva rero ibyo birago byapfa kuvamo ntabwo byapfa gushoboka ndumva bitoroshye pe ibyo bimeze ariko nkusengera nagiye kubona mbona Imana inyeretse igico uri kunsengera ndi kubisengera nyine ndi kugira ndebe impamvu yabyo banagiye kunyereka mbo inyeretse igicu ariko igicu nabona kirimo umukara nabona kiravangavanga ngiye kubona mbona muri icyo gicu hinjiyemo abagabo n'abagore nabona abagabo n'abagore nabona bamwe bari kuva muri cya gicu cy'umukara nabona bari kukivamo ariko nabona abandi baracyegereye ariko numva ijambo riri kujya rivugwa njyewe nkumva ijambo riri kujya rivugwa bavuga kuri njye aho Imana yagiraga ko inyeretse ko inama bagiye kunkorera bamwe barabyemera abandi batarabyemera icyo Imana yashakaga kunyereka ubwo nyine nta kundi ibintu byitwa adeperi ubundi nishe mbizimu kwa burundu ndabyanze buriya ndi ibintu by'amatorero mishe mbizimu kwa uwo mugore wa kazi yambwiye ko singiye muhanuzi kubaho njyenyine mu mudugudu wabo ariko abandi bahanuzi bo kuri uwo mudugudu iyo bakeneye ibyangombwa barabibaha nta muntu yari abona usibye uwo nguwo ubuhari ukomeye niwe babiha ukomeye ate kugira nawe bakimuhe hari abantu bamuganaga baturutse i Kigali nino bamaze kumuha moto uravuga ati uyu muntu arakije araza abantu bakure baraza bakamugurira moto kandi bakagiwe reka tumwiyame ntazongere kujyana iwe abantu ahubwo ajya bazana he ku rusengero
ibyo bibaho naho nawe biza mu rugamba rukomeye mmm yakiragira abanyakigali abo yasengeye bamugurira moto mmm bamaze kumugurira moto arababwira ati nene ndi kubona adeperi ari mu rugamba umudugudu nigaho mmm ahubwo nzamba nsanga he iwanyu mmm abandi ti bishoboka ati twebwe tuza tukugana uwo pasiteri nta kintu yakumarira ndetse nabo badiyakumira kimba bakumarira twebwe tuzakugana mmm nino rimwe baza bamuzanira abari 50,000 byo kumushimira byo kuvuga ati tuje kugushimira Imana yarakoze nino wagira umuntu umwe uza kubimenya baze kumushimira baramureka bya 50,000 atabikoresheje na mugore rero bije ahubwo abijyana he ku rusengero ni bande bamureze abantu ni babi nyine ari umuntu arabantu bahageze icyo gihe ngo ari kubasengera nino bashimye aravuga ati turazanya dufite 1,000 twaje gushima Imana Imana yakoze ikintu wowe n'umugore muzaguremo agatenge cyangwa uguremo agapantaro Imana yarakoze nino umuntu umwe ari aho ngaho aroje gusenga ababonye amakuru ahita ajyana he ku rusengero ajyanye ku rusengero rero niho bagiye kumurega amaze kuregwa na baza mu rugamba abonye ari mu rugamba afata bya 1,000 bagaba muhaye nyine bagombaga kuguramo igitenge cy'umugore we ahubwo ajyana ku rusengero bya 50,000 byose yarabijyana amaze kubijyana baravuga ngo suri kureba dore ngo tuguhaye ijambo rikomeye ko wajyanye iki 50,000 noneho ikintu baba bayishakira ndikumva ari amafaranga ntago ari ugukora umurimo w'Imana niyo waburi n'umunyabyaha ari kubaha amafaranga nta kibazo ni amafaranga bashaka ni amafaranga iyo umuntu wenda tuvuge inji wawe warasengeye Imana imurira igikorwa urugero fashe tete y'ibirayi ndayizanye ndakubwiye ati warasengeye Imana yarakoze ariko kuba ahungaho iwawe masanze abaturanyi benda bari aho iwawe mu rugo ariko amakuru yose bazi ko inahageze ariko amakuru agiye kuhatanga ku rusengero tuye twabonye umuntu wikoreye yaje gushima Imana ayo makuru garagiye yarageze ku rusengero ibyo rero iba dageze ku rusengero ngo bijyane ku rusengero ngo si ibyo byo kujya ahubwo ngo ni ibyo rusengero ngo ko ngo umuntu yaje gushima Imana ngo nako bikugenewe naho ngaho rero naho ngaho tugiri impaka ndabwira ati rwose niba Imana yaraje iba isengera umuntu Imana ikamukoresha akaza akavuga ati Imana yarakoze akanzaniye ibyo kujya mbizanye no ku rusengero rwose ntabwo byashoboka ubundi Imana yamamagaye ndi ikirara sinari muzi ko nzakizwa n'ubundi mushaka ko yinjye aba ari byo mukeneye mureke rero ngwe mugumane mu madini yanyu nanu ibyo muri uko mbiravuge kujya mu ijuru na mwebwe mukijijwe muzajya mu ijuru none se nange udakijijwe nange sinzajya mu ijuru tuvuganye amagambo maremare ndangije ndigendera kuki badaturuka aho kure ngo baze bagana ku rusengero bakaza bakugana nange nicyo kintu mbabajije abantu baza kuru n'aba hafi baza kandi hano ku rusengero bahasize kandi banahaze ahubwo bakaza iwanyu nimwavu mwatandukanye itangazo ku rusengero ngo umuntu uzongera kuza iwanjye gusengesha iwanjye muzamuhagarika hari n'umwe muri adeperi hano kuri umudugudu wari wagaragara iwanjye ngo aje gusengesha bitewe n'impamvu yanyu impamvu ngo twabikoze ngo abantu ngo barazaga ngo ukasengera ngo bamubona gusubizwa ngo bakazana ngo amatekero ngo iwawe ngo ukajya n'umugore ngo ntuyazane ku rusengero